uri mu bantu uhura n'ibibazo kuko nyine ari igice cy'ingenzi cy'ubuzima bwa muntu. Imbaraga z'umubano ntiziri mu kwirinda ibibazo, ahubwo ziri mu bushobozi bw'abakundana bwo kubyitwaramo neza. Ndabasuje kandi mbaye ikaze mu kiganiro Ruganze mukurikirana hano kuri TV. Uno munsi wa none tugiye kurebera hamwe ibibazo bisanzwe biba mu mibanire, ndetse tunatanga inama zitandukanye ku buryo bwo kubitsinda mu buryo bw'ubwiyunge n'ubwitonzi. Yo kusanyirije kandi ugiye kubibagezaho ni Muhire psychologist. Mbahaye ikaze. Hari ibibazo bijyanye no kunanirwa kuvugana. Kuvugana nabi ni intandaro y'ibibazo byinshi mu mubano. Kudahuza mu gutekereza, kutagaragaza amarangamutima, ndetse no gukoresha uburyo bubi bwo kuvugana bishobora gutuma habaho agatotsi hagati y'abakundana. Ibi ngibi kubirwanya rero, mushyire imbere kuvugana ku mugaragaro ndetse no mu bwisanzure. Mwige kandi kumva neza no guha agaciro ibitekerezo bya buri wese. Mukoreshe kandi amagambo atangirana na njyewe mu gihe buri umwe yisobanura aho gushinja mugenzi wawe. Mubazanye kandi ibibazo kugira ngo mwirinde gukeka ibidafite ishingiro. Ibindi bibazo bikunze kugaragara ni ibibazo byo kutizerana. Icyizere ubusanzwe ni umusingi w'umubano mwiza, kandi kwica amasezerano burya bishobora gutera guhangayika, gushidikanya ndetse no kutizerana. Ibingibi guhangana nabyo mwubaka icyizere mubinyujije mu biganiro bishingiye ku kuri. Mwandike imirongo n'amategeko asobanutse yo gukurikiza cyangwa se nyine muzajya mugenderaho kugira ngo bibayobore. Hanyuma rero mujye mukora ibyo mwavuze kandi mwubahirize amasezerano yanyu. Niba ibibazo byo kutizerana bikomeje, musaba ubufasha ku bahanga mu by'imibanire. Ibindi bibazo bikunze kugaragara ni ibibazo byo kwiyumvanamo ndetse n'ubushake mugirirana. Impinduka mu bijyanye n'ubushake bw'umubiri cyangwa se nyine imibanire y'amarangamutima bishobora gutera umwuka mubi mu mubano wanyu. Impamvu zishobora kubizo gahunda za hato na hato, mbese guhora muhuze, stress cyangwa se nyine ibibazo by'amarangamutima bitandukanye. Gusa hari uburyo bwo guhangana n'ibi ngibi. Mushyire imbere igihe cyanyu hamwe ikihariye, muganire kandi ku byifuzo by'amarangamutima ndetse n'ibindi byo ku mubiri mu bwisanzure kandi nyine mubuhokeranye. Hanyuma mwiga uburyo bushya bwo kongera ubusabane hagati yanyu. Mujye kandi mwihanganira intege nke za buri umwe kandi mwumvikane kuri buri kimwe. Hari ibibazo kandi bijyanye n'imihangayiko iva hanze y'umubano wanyu. Ibintu bituruka hanze y'umubano nka stress y'amafaranga, akazi cyangwa se nyine imibanire y'imiryango yombi bishobora kugira ingaruka zikomeye ku mubano wanyu. Gusa hari uburyo nyine nabwo bwo guhangana n'ibi ngibi. Mushyire hamwe mukore nk'ikipe guhangana n'ibyo bibazo byose bitandukanye, hanyuma mukore intego zifatika zifatanyije, mbese muhuse zo guhangana n'izo stress cyangwa se n'ibyo bibatera iyo mihangayiko. Murebe neza kandi ko mwitaho mwese ubwanyu ndetse nyine mubikore nk'itsinda. Hanyuma kandi niba bikomeje nyine nanone musaba ubufasha bw'inzobere bazabafasha. Kutumvikana mu mahame cyangwa se intego nabyo ni ibibazo bikunze kugaragara hagati y'abakundana. Kudahuza mu mahame y'ibanze cyangwa se intego z'igihe kirekire bishobora guteza amakimbirane hagati y'abakundana. Gusa uburyo bwo kubikemura ni ukuganira mu bwubahane ndetse mukaganira ku mahame mufite mwembi cyangwa se nyine kuri buri umwe. Mushake kandi aho muhurira mwumvikane ku byo mwese mwakomeza ndetse n'ibyo mushobora guhindura. Mwerekeze kandi ku mahame mufatanya ndetse no ku ntego z'igihe kirekire. Si ibyo gusa kandi, mujye mwemera guhindura intego zimwe na zimwe ndetse n'amahame ku bw'inyungu z'umubano wanyu.
kutishimirwa ndetse no kudahabwa agaciro nabyo ni ibibazo bikunze kugaragara hagati y'abakundana. Kumva utishimiwe cyangwa se udahawe agaciro bishobora kuzana umwuka mubi n'uburyohe bukeya cyane rwose mu mubano wanyu. Nubwo ibyo bihari ariko hari uburyo bwo guhangana nabyo. Buri wese nagira umuco wo gushimira mugenzi we kandi kenshi. Mujye mwishimira kandi mwerekane ibyiza umwe yagezeho. Mugire kandi ibikorwa by'urukundo bitunguranye mbese mushobora gukorerana hamwe no guhana ahantu ubutumwa bwiza bushimangira ibyiza bya buri wese. Mugire kandi amagambo meza atuma umwe yumva yishimiwe kandi akunzwe. Mbese nyine mujye muhora mubwirana amagambo meza kubera ko nyine nabyo biri mu byongera urukundo mugacuka ibiri no kutumvikana ndetse no kudahuza. Hari ibibazo kandi bishingiye kukubaka uburyo bwo kwibana ndetse n'ubwisanzure. Kubona imibanire iboneye hagati yo kwibana ndetse n'ubwisanzure rimwe na rimwe biteza ibibazo ndetse biragorana kenshi, ariko hari uburyo bwo guhangana nabyo. Muganire ku buryo busobanutse ku byo mwifuza mu kubaha ubwigenge bwa buri wese. Mushyigikirane ku iterambere n'izamuka rya buri wese, mbese buri wese ku giti cye, ndetse no kumenya ko ibyo mukora bibabereye mwembi. Mushyire kandi imbere igihe gihagije cyo kuba hamwe ndetse no kugirana intego rusange. Mushyigikirane kandi ndetse munashyigikira igitekerezo cyo kwifatanya ndetse no gufatanya muri byinshi mugenda mukora. Ndimugana ku musozo w'iki kiganiro. Gutsinda ibibazo mu mubano bisaba ubwitonzi, kwihangana ndetse no guhuza ku ntego z'ubwiyunge. Burya buri kibazo gihuza abakundana. Kwitwararika rero gukemura ibibazo hamwe ndetse n'ubufatanye bizakomeza gufasha urukundo rwanyu guhora ruganza ndetse no gukomeza mu buryo burambye. Iyi nzira rero y'ubufatanye ni igice cy'ingenzi cyane mu rugendo rw'icyubahiro ndetse n'ubusabane burambye hagati y'abakundana. Iki ni ikiganiro ruganza. Niba wagikunze kura like, kura subscribe kandi niba utarayikora kugira ngo tujye tubana mu byo tugenda tubategurira ndetse uyu uhita ubibona tukibishyiraho. Utwandikire muri comment kandi ikibazo, inyunganizi cyangwa se ibyo wumva twazagaruka ubutaha. Ndagusaba ko kandi tubahuza n'inzobere mu bijyanye n'imibanire ndetse n'ubuzima bwo mu mutwe muri rusange. Ukeneye kugira uwo muvugana twandikire unyuze kuri adresse tuba twatanze cyangwa se nyine ube wanaduhamagara tuzagufasha. Ibi byose tubitegura kugira ngo dukomeze kugira ubuzima bwiza bushingiye no ku mibanire myiza. Ubibakusanyiriza kandi wanabibagezagaho. Ndi Muhire psychologist, naho ubutambuka ikindi kiganiro.